Nongeye kubasuhuza nshuti zanjye, amahoro y'Imana abane na buri wese. Tugiye kuganira uyu munsi ku bintu bigera kuri bitatu, tugendeye kuri iri cupa ry'amavuta mubona ahangaha. Aya mavuta yitwa ngo ni Comfort Cream. Ni amavuta meza cyane. Aya mavuta rero tugiye kuyavugaho iki. Aya mavuta tugiye kuvuga uburyo ashobora gufasha uruhu rwacu kuri ibi bibazo bikurikira. Umuntu ufite uruhu rukanyaraye, ku muntu ukunda kugira kwishima k'uruhu, kumva uruhu nyine umubiri hariho utuntu wenda tukurya tugutera kwishima, ku birenge bifite imyate no ku biganza bikomeye cyane, ugasanga ikiganza nyine kirakakaye. Nagiye mvuga ibintu byinshi mushobora gukoresha, ariko nababwiye kuko nzajya ngenda mbona ikindi kintu gishobora gufasha abantu, nzajya nkibabwira hanyuma buri wese n'ikimworoheye kubona aba ari cyo ahitamo gukoresha. Iyi krimu rero ya Camfor iboneka muri farumasi ndetse no mu mashopu atandukanye, gusa njyewe nayiguze muri farumasi. Ubwo ku bantu banyegereye baba bafite ibyo bibazo, ikibazo cy'imyate, ikibazo cyo kwishima, ikibazo cy'intoki zikomeye, bakaba bayakeneye batabasha kumenya aho bayashakira, bashobora kumbaza. Ndashyiraho kontakite zanjye kugira ngo mujye mubasha kuba mushobora kumbaza mu buryo buboroheye. Aya mavuta rero akora ati, aya mavuta nyine nk'uko nababwiye urayafata ukayashyiramo glycerine kubaza glycerine. Nubwo wenda ntekereza yuko akoranye na glycerine, ariko jyewe nabonye ikiza kurushaho gituma biriya bibazo bibasha gushira vuba, ku myate no ku biganza bikomeye. Munyumve neza, aho ushyiramo glycerine ni mu gihe ufite ikibazo cy'imyate, ibirenge bikakaye bishishuka ndetse n'ikiganza gikomeye. Nyine ubona hari abantu bagira ikiganza ukabona kireruruka kigakomera. Abo bantu nibo bantu bemerewe gushyiramo glycerine kugira ngo ikibazo cyabo kibashe gushira byihuse. Ariko ku muntu ufite ikibazo cyo kwishima ku ruhu, ashaka kugira ngo ahagarike uko kwishima, nta glycerine wemerewe gushyiramo, uyisiga uko nguko uko ameze. Aya mavuta rero ahumura nka pomade, ni umuti, ni amavuta arimo umuti meza cyane. Avura n'indwara z'imitsi, kumva nyine imitsi ifite amavunane iyo uyisize. Umaze nko gukaraba nka nimugoroba uryama neza cyane, wumva umubiri wawe uhumeka neza. Ni amavuta meza cyane, umuntu ufite ibyo bibazo ubwo yihutire kuyagura, nimba abona ari bwo buryo bwamworohera kurenza ibindi bindi naba narababwiye gukoresha. Ubwo rero ndumva ari icyo kintu twavugagaho uyu munsi. Abantu bari bafite ikirenge gifite imyate gikomeye, ibiganza bifite kweruruka kuvuvuka, mbese ugasanga ikiganza kirakomeye, uruhu se ku mubiri usanga rukakabibona ko hari abantu bajya bagira uruhu ugasanga ruravuvuka rwose, ntabwo rujya runogera. Ukoresha ino Comfort Cream izagufasha gukiza icyo kibazo burundu. Ndayashyira kuri screen kugira ngo uwo ari wese abashe kuyabona neza, hanyuma hehe no kongera kugira ibyo bibazo. Kandi aya mavuta akoreshwa n'abantu bose, yaba abagabo yaba abagore. Ni amavuta meza cyane avura indwara z'uruhu, amavunane n'ibyo bindi navuze. Murakoze rero, ndabasaba gukomeza kunshyigikira mureba video zanjye mukazirangiza, mugakora subscribe, mugakora like, share, kugira ngo dusangire n'abandi, ndetse mugatanga na comment kugira ngo tubashe gukomeza kujya duhanana ibitekerezo, ndetse mugakanda no kukazogera hariya hirya ka notification kugira ngo video zanjye nzajya nshyiraho zizajye zibageraho mu bantu ba mbere. Murakoze rero, mukomeze kugira ibihe byiza. Bye.